Reka nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe nuko gahunda zimeze turakomeye turashima imana nje ndi Albert niyo saba press screen zacu turi kumwe na Laila niwe tugiye gukorana ikiganiro Laila umeze ute se ndashima umeze neza nari bi nta kibazo wapi ndakomeye nk'amabuye nzanyuse kwa akabyuka gatera kageri ukabona birakunze ugatera kaho ukabona birakunze nushaka kuvuga ngo hano ndu mu boss ndakita sozo barakugira sinabonye basigaye babagirira sakuninge bakabagize kare yakandi ubyuka na morale iyo byagenze bite bakugize wagusomeye igitabo wagusomeye byanditswe Sa kumini mwe ari amasaha abadayimoni bose barapfa. Babyenze biteze. Yo basomye ibyera. Yo basomye ibyanditswe byera. Abadayimoni bose barapfa. Uko bimeze. Museka no musunya babakangaranyije bo kapfuye. Nago mperuka gusoma ibyanditswe byera. Yo. Narumiwe. Ubu mu mwuka narakakaye. Narumiwe. Yo. Akakanya mu neza. Yes. Ngo ni Yesu wangiriye neza. Haleluya. Niko. Nago byoroshye. Umunsi bazagira ubu ngo ubitse nyigute nyinshi rwose. Umva. N'indimi zizavuga. Arakana nabonye kuri Twitter shaba Twitter n'abagome ngo ariko ngo hano hantu ngo hari umuntu ngo nguzi kuririmba mu buryo busanzwe ngo yagera ngo no mu kitanda karirimba neza ninde ubwo ago muzi ngo nago bari bashize imoto yose uramuzi wana numaze imisa ari mazenguruka iyi mihanda ngayo nguko muraho yemwe abo kuri Baraka TV muraho ndabakunda cyane ntago narimba herutse ariko badi ubu mwagiye muza tukaganira Baraka TV tugakundana tukaba umuryango mugari uru bintu te bahari tuka si nk'ibyo uri bintu abo kuri Baraka bahari gute ade ndakwica ndashimira imana ngusabira ariko Baraka n'umwana mwiza Albert n'umwana mwiza abarimo nsaba abayanyibutse yego nge munyibuka abadi ako muraho ariko kandi umeze neza nari binge ndabibona kabisa urakomeye nda usibye aka kantu kakazuba kikirere kigutuma abantu basaza imburagiye nge none y'imyaka ya karagimba senkane cyagiye ntatari ndashaje wa muntu cyaje ntarongo Chajentarongo. Chajentarongo. Kene mu gabo smeso te washiki uzakazi ako nabonye muri video bya bida ari kula mpusha shakore bintu yaragatsinka ngore bala mugenje kiri kabonjera kumubona cyakoze kirani igikomere for sure ibi bintu ntitubiseke no mukanya arahandi hano mbivuze kiri ya kintu reka nkisubireho nongere nkivugeho ntitubivuge tubiseka kuko pe ntabwo biri fun nabantu nabonye bari kujya ku makamera bavuga kuri inkuru ukabona bishimye bameze nk'aho byabashimishije pe bagafana ukabona basetse bibiliya ijambo ry'Imana iravuga ngo mwene so ahaguye wirinde gukwirakwiza cyangwa se kugira gute gusakaza cyangwa gushyushya inkuru ya mwene so none nabonye na bene data biyongeye dusengana muri ririya dini nabo bari kuza kubishyushya kamemo aho uyanguze kuri kamera wicare uze gufuga mugenzi wawe kiriya ni kigeragezo buresa agwamo nawe wagwamo kandi ntekereza ko sinzi ngo cyaturutse kuri satani cyangwa se ku mana ry'Imana satani aragerageza yego ariko
ariko satana agerageza ku imana yabyemeye haga imana ushobora kwemera ku kigeragezo cyukugeraho itabyemeye ngo nakuri yobu nakuri yobu satani yaragiye amusabiriza arasaba ati mumpe aturi biri kuvuga ngo arakwemera ataragu akubaha n'umwana wawe ati mumpe mugeragezo urebe ko atakuvaho satani neza imana yamubwiye ati genda ntacyo twari ibyo byose twara imitungo twara abana umuteza indwara ariko ku bugingo bwe ntukore buriya satani nabari abantu bajya bavuga ngo umuntu ngo yapfuye ngo satani ngo numugomesha ngo dutware satani ntaga twara umuntu satani ntiyica satani nta burenga nta nubasha afite ngo gukora ku bugingo bw'umuntu ahubwo satani atega umutego ukaba impamvu yo kugenda ikabigare ryawe ariko satani nta bubasha na bumwe afite ku bugingo ataremye ubwo rero uriya nawe nkiraho ngaho kiriya ni ikigeragezo cye satani yamurashe imyambi imana irabyemera imugeraho itureke gufana ubwo arube ubuzima niramutse ivanye horido ikeyuri kavana kandi warangiritse igakura horido ku buzima bwa buri muntu ibyo bakora babikorera mu bihe buryo mubwi ibyo bakora wasanga hari abasambanyi ruharwa barenze uriya bari gukoma mu mashyi bashyushye inkuruye wasanga hari abakora ibirenze hari abo nabagira mu nyuma nyine mu kibuno hari abagira kuri urabona byabereye aho bigomba kubera nubundi ntacyo bitwaye reka mbyite ko ntacyo bitwaye yewe rega impamvu mvuga ko ntacyo bitwaye uriya mubyeyi uriya mubyeyi nubwo nyine bari kuvuga ko ibintu yakoze bitari byo kuwakuze ariko nu afite umubiri uri yarakuze nuwo babikoranya yarakuze ntacyo bitwaye rero ntacyakibirimo mu mategeko y'isi ayijuru ho bavuga ko harimo icyaha kuko yacinye umuwo bashakanye rero reka mbivuge muri ubu buryo afite umubiri nimba ibyo yagiye gushaka kuri uri yatarabibonye mu rugo rwe bidukwiye kubimurenganyiriza na cyane ko tudafite no gukomeza kumutonda cyangwa tumuterera amabuye kuri icyo kintu kubera yuko siwe washyize iriya video hanze ahubwo dukwiye kunenga uriya musore wayishyize hanze tukaba ariwe dutera amabuye rero gihura mubyeyi ntacyamubonamo nta n'ikibazo mubonamo ahubwo abantu nibarekeraho kumwota nibarekeraho no kumusakuriza rwose wa mubyeyi aho urukomere sibyo ukomere siwe bibayo siwe wa mbere sinawe wa nyuma hari n'undi bizaba hejo bundi muzamwirebera none abantu buri munsi bakora ibyaha rero Imana ibishatse igihe cyo cyose yaguta hanze rero abantu bari kuvuga batera amabuye nibagende gake uko ejo bishobora kuba ari wowe kandi waraje urimo ukoma mu mashyi uri musigiririza inkuru ya mugenzi wawe none ejo akaba ari we twota na makosa rero jyewe ibira bintu sinabikunze sinzi n'impamvu inkuru turi kuyitinda ngo mpamvu utayitinze wasanga nawe ujye uhatwika bishaho harashye hagomba gushya se amaki kunda bagabo cyane pe nkuru jyewe ubwo ndusha urukiko uhora banga abagore ntabwo ukunda abagore ariko umugore iyo bashyimushyize mu bwisha biki nge rero ndabakunda nabwo nkunda abagore abantu ntibanyumve nabi ntajya ngo rimwe byatege nkunda abagabo cyane kuko ari ibiremwa by'imana yaremye none si ibiremwa by'imana se abagore bo ntibaremye nabo bararemye oya impamvu si uko nabo mbanga abagore si uko mbanga impamvu ntavuze ngo nkunda abagore ni uko nanze ko abantu babyitiranya n'ibyateye bakagira ngo ndatingana ariko n'abagore ndabakunda si ibyo nk'ibiremwa by'imana n'abagore nkabakunda nk'ibiremwa by'imana wowe ukibona kano ka video bari muri agapfu cyakoze uno musore nta n'isoni agira zo kujya ute siko bineye isoni we ariko ti imana sinkubeshye imana irihanga imana uzandinde kunta hanze kuko noneho jye hashye yibutse ibintu ukora shabyo harashya sinkubeshye none si iyo uri kumwe n'umugabo wawe ntiwirekura
none se ugira ngo umugabo wawe amashuro nkaya ngayo bayashyize hanze ntuseba uyi urasebana na cyane ahubwo kandi hari ababikora hari abagabo babikora bagasebya bagashyira amashusho hanze abagore babo bambaye ubusa we akikuramo akikata sibyo agafata agakoresha buryo afata video sura ye ntizemo hanyuma video akayishyira hanze akazabeshya ko ari undi muntu kandariwe none se ubu ngubu ko ari wowe ubuzi umugabo wawe gahunda hariya hari uwaza kavuguruza ngo hoyaho yasiwe nibiri rasa igihe utabonye isura y'umuntu yagushinja ko ari mu busambanyi kandi rwose bigakunda cyane cyane afite icyo ashaka nk'uko byabaye kuri uyu mugore nk'umugabo we yashakaga divorce yanamusetinze yamusetinze umugabo we yashakaga divorce oya mu bamugambaniye ngo nawe arimo oya uri uko umunsi wira agenda ava akantu haza akantu ubundi byatangiye ari umusore washakaga amafaranga amutega video arangira ambwira turayampa miliyoni 8 umugore ati ntayo ngura amuheshana nditesha tu nimba zibuze ubwo ntacyo ndaguta hanze kumbe ngo yari yarasetinzwe n'umugabo we ngo yari yaramubwiye ngo nzakwishyura umugabo azishyura uyu nguyu nese ariko azishyura umugore umusore namubonera ibizibiti shaka kuba yarabizi ko asanzwe nyine hari ukuntu bigenda hari ukuntu hashya amwe ati nshakira ibimenyetso ako byabisebetse nabyo sibyo numwabyaranye mwabyaranye babishaka none buri ariko naho ushaka oya wana bishaka ukabibika kugira ngo ushake ubutabera bwawe yenda n'urwo rukiko nimba ushake gutandukana ukabiha oya buri abacamanza n'abantu bameze nk'abaganga babika ibanga bushaka kuba ibimenyetso n'ese nibimenyetso byinshi bike babona bimeze nk'ibarabibona binarenze ibi ariko nibijya hanze kuri public ngo isi yose ibibone rero kubishyira hanze isi yose nawe uba wisebeje sibyo rata nubwiye inkuru yo yanguye mu matwi k'umugabo wabiri inyuma byo simbiha amahirwe ijana ku ijana ntago nabyemeje ariko abaye abiri inyuma abari mu bubwa bwinshi ngo nundi mugabo ahubwo ngo n'umugore yari amafaranga nawe ngo bajyaga batwika iyo nkuru nyine bari kuyihindura bakayigarura ku mugabo ubundi bitangira bavuga ngo n'umugabo yari amafaranga miliyoni 8 mugabo rero ngo yashatse kuyagaruza aciye muri uriya musore ariko babigaruye ku mugabo ni ibintu biri kuvugwa hano ku niyo mpamvu navuze ngo gyewe natangiye na n'ubu nkivuga ngo abantu nibareke gushyushya inkuru y'ibintu ibyo twabonye birahagije nibarekeraho rero sinzi niyo mpamvu tukibivuga aho bino bintu kuko it is really embarrassing ku muntu w'umubyeyi abana be barabibona na cyane ko ngo yarafite yiteguraga kubona umukwe kandi imagine umwana wawe w'umukobwa bishobora kumuviramo kubengwa wari ubizi kiriya kintu kiraremereye gishobora gutuma umukobwa wawe bamubenga avuga ati ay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 
akajya no mu matwi w'umusore ati nta soni wowe ugiye hare nyine ugasanga baremereje ikintu ntago byumvikana kuko umuntu ku gitike atandukanye nundi sibyo nese ubu umuco wawe nimba ufite umuco runaka utari mwiza abantu uzabyara bose bazagukurikiza umwana akwiye kubigwamo ngo nyina nimba harakantu kamubonetse cyangwa hari ikintu cyamubayeho kitari cyiza nawe ngo bakimushyire yumve ko ariko ameze ntibikwiye nyine ni igisebo kiba cyaje kigahita kikuvangira bikagira ariko ntidukwiye kubihuza ngo tubyitirane namakosa badukuye amata ku muntu twari tugiye kunywa inzoga twari tugiye badukuye amata ku muntu amate kandi rwe sora yindutse kandi warahindutse rwe ndiwe ni cyo njye ndikuvuga ibiri ku mihanda nago nahindutse ndikivugira bino bintu biba biranga sinkubeshye sha reka nkubwize ukuri cyane cyane ariko data we niyo video sha none umubura gasani uyu musore ntazi nizera ko amajwi atari atazamuka azamuka yibikini amajwi nyina atari hejuru tugashyira hanze amajwi gasanga tu ntago yabura
Nago yabura. Habitana shakure nago. Nana bisubiramo. Da tira camera, nzaye kutabifashe. Yaraga bifashe. Umva. Nana bisubiramo. None abantu benshi bavuze ngo uyu musore ngo nagari bukire ngo abantu bamwe nabamwe so uragira ngo hari umuntu wamwubakwa nubwo waba ufite ingeso nk'iyafite uwo musore nyine ngo mugira nibyo mugirana hari umuntu wamwubaka kubona ibyo yakoreye mugenzi wawe koko icyo mbarumbwire wacyubahuka njye nahoze mbwira n'abagore nti umusore nimbuzi ko ufite agasore ku ruhande simbi babwishishikarije sibyo ariko nimbuzi ko gahari mukajya mwibeta ahantu ujye ubanza umusake n'umumenyo uhasake kwa bimeze namusakishije ubwo niba bahari we ajya yitegurira ahantu bari buhurire ntazajya aho umusore yamuteguriye umuntu yagusetinga neza kikubaho bitewe uburyo kandi rega buri Imana ikora ikintu cyose mu nyungu zayo ntutekereze ko Imana bino bintu itabifitemo inyungu cyane na nyinshi cyane ahubwo iyi video iri kwa gusakara ku mbuga nkoranyambaga y'uyu muntu Imana ifitemo inyungu nyinshi cyane kuko Imana ntijya yemera ko ikintu kiba ku muntu itagifitemo inyungu kuko ikintu cya mbere buri Imana irebo ni inyungu zayo mbere y'ikintu cyose kandi nawe bikaza kurangira bibaye n'inyungu zawe kuze kuri no mugore eh ni nyungu nyinshi ziriho kubera yuko birashoboka ko nimba ariko byari bisanzwe bigenda arahita bicikaho none izo si inyungu biterwa n'icyabaye ubu wabisubiramo ibintu nk'ibi bintu bikubayeho inge sirapfa itanapfuye ahubwo wari wowe wapfuye ingeso nkingi ikintu nk'iki kikubayeho yari ingeso yawe ntigucikeho nipfe waba ari we wapfuye cyane ingeso irapfa ahubwo none se siyo mpamvu Imana ikora ibona ko ikintu cyananiranye ikoresha ikintu kiremereye cyane biterwa ukora aho itara bibaryaka Yesu ubundi wihishitse Nese ubushaka ko ryaka bigendeye. Ndebe ikiba. Subwa kwisha. Subwa kwisha mugana wa kakantu ngo mwabasore mwe mutano bakoba ngo bajye kubaraza. Nkubwo apfiriyo. Nawe nkubwo uzimije amatara akakwica. Nese naguzi ngo zibamo amakimbirane. Jewe reka nkubwire ikintu reka kino kintu nyivuge. Hari umuntu nzi yari umu rwari urugo nyine babana ari umugore n'umugabo sibyo si ibintu ngiye kuvuga si bibi we si bishego reka mbivuge mbyubashye noneho umusore akajya ariko biragaragara ko umugabo yari yaramaze guhaga umugore we noneho agashaka kumunaniza akamutegura yamara kumutegura agahita nyine yabona bagiye kwinjira mu gikorwa akamucira nyine urumva nyine urumva umuntu nkuwo nguwo atanakwica akamutegura akamucira iyi ubugome nyine kugira ngo nyine akwinjize mu gikorwa atari bugukorere bikubabaze urumva atari ubugome uwo muntu ntiyakwica yarangiza agakiraho n'amagambo mabi ntari buvuge uwo muntu rero yakwica ubwo mba ntanze urugero rw'ibintu kuko hari abantu bumva tuvuga ibintu hano ukagira ngo ni ibintu tuba twahimbahimba haba hari amafakti hari abantu babona bagira domestic violence kandi mpita nanashishikariza n'abantu nimba ufite domestic violence wibyicarana wibiceceka wibana nabyo shaka inzego zibishinzwe bagufashe umuntu nk'uwo ngucecetswa avuga ngo niko zuba byabindi byajwe byabindi by'abashangazi batubwira bakuze ngo niko zubakwa wazashidukupfuye
naumbwire naumbwire ukacece ku kicango niko zubako ngo azahinduka n'umugabo wanje azahinduka azahinduka ruko bakumanuye kuzima eh niko bigenda ubu icyo none kandi si cyo gihe ngo ko ngo gapfuye akabazwa iki ivu uba wapfuye we nubwo abagiye muri gereza ariko bakiriho abazanata kwe hajyano cya Burundi njya mbona kibaho kenshi iyo abantu bicanye nkuko harije bamukatira imyaka runaka rimwe na rimwe akazanababarirwa gata none we nuba warapfuye ntiwibagirana reka mbashishikarize mwabagore mwe namwe mwabagabo mwe kuko hari nabagabo bahohote umugabo barara bamukati inshyizo mu matwi bakamukondagira hejuru gusimvuge nuvuge your life matters ubuzima bwawe nimbuzi kufite domestic violence singwe ngo senye shaka inzego zibishinzwe bagufasha kuko hari gihe rimwe na rimwe bamukebura agapicikaho umuntu wanze kugira iyo gahunda y'ikenza gutyo bamukebura akajya bikora gutyo oyi wowe wamureka oyi wowe wamureka buri umugabo nari ngiye gutanga urugero abagabo batari bukundi nari ngiye kuvuga ngo nka kuri yuteze intuza inyama nari urwo rugero si rwiza nari ngiye guhuza ibintu bitahurika umugabo n'umugabo reka mwubahe gutya umugabo iragoye ko wamutega kiriya kintu igitsina ngo aguhereze akireke none ibaze none uwa guteguye nawe waruri mu gikorwa yarangiza agahitamo akigomwa akitangamo igitambo agahitamo kutabikora kanagucira umuntu abamva atari umugome kandi nayo ibyo bintu yabishakaga uribaza icyo kintu uwo muntu icyo kintu yagishakaga yanaguteguye mwe bimubishaka ari aremeye itambamo igitambo abameze ubu ngo abameze nk'ikihebe naho ubwo abarega bameze nk'ikihebe none se urumva abatabigendeyemo we nabo abayemeye kuva ngo reka ntacyo nubwo mbishaka mbireke ko nange mubabaza uwo muntu abari umugome mureke niko bimeze wa mugabo we rero nawe wa mugore we uhano ndi kuvuga impande zombe kubya harate asigaye hari abagore b'ibigango uvuga akagucapa kubeta kubeta rusi parale gatye arume baba batangiye gutera isaro gatuma eh kubita kadogo kari hejuru gatakaje ubwo rero nimbuzi ko bagushyize amo left and right nimbuzi ko bagukoreye ibintu kandi nabwo ubwo nari ntanze urugero ku mugore reka nange urugero ku mugabo umugabo nawe ugasanga rega buriya kiriya kintu n'uburenganzira uzi ko buriya imibonano ntumuzabitsina bigize ubuzima bw'umugabo si cyane hano harimo itandukaniro buriya umugabo banavuga n'ubushakashatsi bugaragaza ko umugabo udakora imibonano mpuzabitsina asaza vuba haba mu mitekerereze haba no ku mubiri asaza vuba bikanamuviramo n'urupfu vuba rero niyo mpamvu mvuze ngo gukora imibonano mpuzabitsina ku mugabo biri mu bintu bigize ubuzima bwe none wa mugabo we nimbuzi ko mu rugo rwawe bakwima ubwo urumva uwo mugore atari kukwica simubwiye ngo jya mu ndayo simubwiye ngo ujya no kumuca inyuma urumva nabwo shaka inzego zishinzwe umutekano kuko naryo ni ihohotera reka no ni ihohotera abagabo batinya kubivuga bino bintu ariko ni ihohotera iyo mu rugo rwawe bakwimye kandi bakakwimye ibyo ugomba niho baraguhohoteye nese abayumva uwo mugore uri bujye kubishaka kandi uri bujye kumuca inyuma ari busakuze akahururana inzego ngo yanci inyuma ngo dore niho hoteli iryo ufite ibiri mu burenganzira bwe kandi urabishaka sibyo arakwimye kandi nta mpamvu akwimye iyo si hotera niho hotera cyane ni ihohotera rwose abamuhohoteye uwo mugore abahohoteye umugabo we n'abantu bemera Imana bavuga yuko buriya ngo iyo utabasha gusavinga ibyera kambyite gutyo ibyera aribyo by'ibingibi by'imibonano mpuzabitsina kubashakanye utabasha gusavinga umugore wawe cyangwa utabasha gusavinga umugabo wawe ubukozi cyayo imbere y'Imana kuko nabyita iki ubucumuye nta nubwo wavuga ngo ugiye ngo guhimbaza Imana ntago ikwishimira ntibishoboka ntabwo Imana yakwishimira utakoze imibonano ntabwo wajya imbere y'Imana ntabashije gusavinga uwo mwashakanye wamwimye ntabwo wajya imbere y'Imana ngo uhimbaze kwishimira usize hari uri kubabara wahohoteye none yabiremeye iki se biremeye ngo kigabo kimwe kizasiga ngo kimwe kizasiga ikibyeyi cyacyo niko babivuga sibyo bagenda bashakane sibyo
nagaru gusamba nakomeye yemwe amaje gushakana bikora munuzi nubwo igikorwa kiba ari kimwe urumva ariko biba ari bimwe sibyo kwera sibyo siko na bibiri bivuga none uri imbere y'Imana kuvuga ngo haro harabantu nabonye nkunda kubibona kubanza biba mu mafilime gusa ahari mu buzima busanzwe butabamo yagera imbere ya pastor wanje pastor akuba pastor kurusha umugabo we bira bintu zira drama muzikuraye mwa bagore umugabo wawe niwe w'ingenzi cyane niwe wa mbere sibyo nuko yaguhereza kiriya cyubahiro yereza pastor pastor ni umugabo wundi wowe ari butaye yenjoy inzu cyubahiro wamuhaye nagera niwe n'umugore we nimba ari umunyabwenge nawe mu kindi cyubahiro wora aho gusurasamye ngo ingo ziri gusenyuka mwajya mumenya ubwenge basha none hege usenyura umugabo atagucika sha Sai, ngaba kicika ko sala gaba shot. Ore muvi. Eh, gute. Aho agenda mucika. Genda gucika rwose. Oya, nyine ntese gye sibizi ko mfite ntuza second chance, second marriage. Eh, ubwo bisobanura rero abantu bari kubyumva nti babyumva kundi bwe ngo nti yagucika niki. Ngo cyabumve ibindi bindi nduva ngo jyewe ndakureka kuko mbanze igihe byo mbanze ibyo nateretse kuri table mbanze ibyo nasavinze mu bisorori iyo rero byinefaguje aha ndaterura nkajya kubika kandi ubwo bize hano hepo nyoro ucyura buhora ndakwiyemye arumve zatuma ngumirwa nyaha suri ucyura buhora kayi Niko. Iyo uzi iyo wize ibyo wateguye ku meza cyo gihe ntabwo ugira bwo gufundura ibisorori niko bimeze uzi ko watetse neza nese watinya gufundura igisorori urapfundura ukavuga ati hashye ati rya paka wikuyeho niko bimeze ati wo urye ati nuguhagurutsa ku meza umbwire ndanarwana ko bimeze mwabagore mwaje mumenya ubwenge uri gusavinga umuntu kawo reka nkubwire buriya nge burani no mpamvu mpitamo iyo mbona ibintu byanjabutse iyo mpamvu mpitamo kubivamo aho kugira ngo nteshe umwanya umuntu igihe cyangwa dutashanye igihe nkabivamo nkagerageza ibindi buriya ubuzima dufite hano ku isi ni bumwe gusa sibyo ubu bumwe iyo ububayeho nabi ugapfa Agi ugeze kwanya gasanuka ngo mana ngo nabayeho nabi ngo safaringa ngo ntago nishimye ngo nago byagenze gutyo ngo wamba bari kwa mama hirwe ya kabiri ngo nkongera nkazuka ngo ngasubira ku isi ngo hajya kureba ngo ko nanye nakwishima jame uriye ubwo rero jyewe nahisemo ko nta byo kwizirika ku bintu bimbabaza n'ibiki oya cyangwa kandi rimwe na rimwe ushobora kwizirika ku bintu zingo ni wowe uri kubyizirika gusa ni no kubangamira uwo wizirika gute nimba ibintu bitari kuba compatible dekura wewe ugeze ukorera domestic authorities somehow ugeze bakimubiye cyo ni ikindi kindi ubwo nyine twumve ubwo icyo gihe cyo kiganiro teka tuzagitegure turi kuganira ndi topic ntago ariye icyo twa twinjiye mu buhamya kandi ntago ari cyo kiganiro reka buri umugore y'umwimye buri abagore tugira kwihangana buri imana yaturemanya akantu ko kwihangana icyo cy'abantu ntibanakimpakanyeho ngo banabintukire umugore byatangiye mu iremwa ry'umuntu sibyo nyiremwa ry'umuntu ndi kuvuga ntabwo ari ryo muredene nuko imana kudukora reproduction umugore arihangana cyane kuri extent umugabo atashobora nkaburiya umugore akazi ko gutwitagira akabyara kanarera ugahaye umugabo ntiyagashobora ibya buriya gutwita wa muntu we biravuna byagera kubyara none ugapfa uko kwihangana rero imana yaremanye umugore niko kumufasha kubasha gusavivinga muri cya gihe cyo gutwita akababara akababazwa yagera no mu kubyara neza akihangana ariko stira kongera akabyara kuko iyo bigeze mu kubyara uburyo ki ububabare umuntu agira ari kubyara
Imana itabaye yarahaye kwihangana umugore no guhita ngo anabifata nk'ibintu bigize ntiyakongera kubyara. Hari n'ababijya be bahari akava kwa muganga n'umwana akamwanga akajugunyari akahita agira ihungabana kuko birababaza pe birababaza sinkubeshye kubyara birababaza. Rero icyo kintu kifite uburibwe bungana gutyo Imana yahisemo kucyerekeza ku mugore kuko aliwe iziko yaremanye kwihangana babasha kubona ibyo bintu. Rero umugabo umugore mu rugo ushobora kumwima akihangana buri umugore n'abandi umwe nabatangiye guca inyuma bo bashakanye bararwanyije pe byaranze baramwimye inshuro nyinshi sibye ko hari abana babaca inyuma batamwimye ahubwo ari ukutanyurwa n'ingeso ariko hari abaca inyuma ruko babimye hari abagabo bima abagore pe bimusa gatanu ngo ndihinaniriwe ngo niriwe ngo akazi kenshi kandi avuye mu ndaya indaya nizo zamunanije umugore akihangana bugacya gakora gacyayi agatera agapasi umugabo akajya mu kazi ako nyuma y'akazi akongera agaca ku ndaya agataha n'ubundi yabihaze we yahaze ari gutura imibi ibyo yahaze ibiti we nta kibazo afite serivisi ya sexe yakemuye yanariye mu kabara ama brochette yananyweye nimba nanywa amayoga cyangwa atanayanywa cyangwa nimba bigize gute yanasangiye na yandaye wowe wari ibijumba wari ibyo umugore akihangana kandi atabiye ko umugabo yari yamanyama anatashya muntu ukiri inzoga akazihanganira kandi atari uko we atazinywa yenda nawe anazinywa n'umutima w'uzishaka sumubwiye ngo tuganire ku by'urugo hano reka mpereza abantu kuri kandi hari abantu nziko bino bintu biri bukore ku mutima babibamo ariko nibigukora ku mutima wihangana wihangane ntagahora gahanze hari Imana izareba mu marira yawe urangora kuntu tulira Imana ikajya mariri yashyira mu gicupa mu gicupa mu gicupa mu gicupa iyo ryuzuye Imana iravuga ngo enough is enough ndabihaze yibihaze rero ikora akantu skandale nk'ingiri kuri iyi mihanda bura birashoboka ko umugabo uriya muntu hari ukuntu yari amaze imisi arira aririra Imana n'abagore rero cyangwa wa mugabo we cyangwa wa mugabo we ibindi kuvuga n'ibigukora ku mutima ufate ube strong wegera Imana ubwo rero umugabo agataha yabihaza umugore urumva akanararamurukaho sibyo akararamurukaho inzoga yazihaze neza akageraho noneho zimusaga akaziruka umugore akihangana akamuhaganagura akamwoza buriya ikintu kibi n'abantu munywa inzoga munyumve kino kintu mugishyire mu matwi yanyu ikintu kibi ku isi n'ukunukiriza inzoga umuntu utazinywa biriya bintu biravangama wa mugabo we cyangwa wa mugore nimba uzi kubikora umupatina wawe atanywa inzoga cyangwa nazinywa utana kibutse ngo ukamutahanire ukaza kuzimuntu ubumwishe pe kuko inzoga ziranuka pe cyereka mwazisangiye mwese mukanukanyiriza ibyo bintu byanyu ariko pe ku muntu utazinywe ziranuka rero narindi kuvuga uburyo cy'abagore bihangana umugore akihangana akizirika ejo bikongera akizirika kwa mugabo nimba uri umugore uri kubimukorera cyangwa wa mugore we nimba ari umugabo uri kubikora hari n'abagore babikora bigize batuzizi hari umugore umugabo ejo bundi ejo nejo mu gitondo nabuze mbona ikiganiro cyari mararira nimba ari kuri BTN bafashe inkuru y'umugabo ari kuri avuga ati yewe simbabazwa n'uko umugore wanjye nshimuti mbabazwa n'ukuntu ari umusinzi ati kuva ku wa mbere ajya kunywa inzoga kuri nda bigeze nimugoroba ubwo ni ubuzima ndajya kurira nimba yarabonye uko ateye yamuretse akigendera hari igihe nabo bakigerageza erega buriya mu rugo kigerageza ntabwo yaje kuri kamera akigerageza ntabwo yagakwiye kuza kuri kamera erega mu kigerageza ntugire ngo ntibi nasi ikigerageza gikuraho kubabara wowe umugabo wawe yakwimye uracyari mu kigerageza uje kuri Albert ngo na umugabo ngo yanyimye ngo iyo umuntu ahiriye mu nzu ntabura hapfunda imitwe hari igihe biba byamurenze akavuga ati reka mbiganirize isi reka mbisuke hanze abantu banduhura umutima kandi ntuvuge ntugire ngo ntihabure abamuruhura rimwe na rimwe akanibonera n'umuhoza amarira aro mwabagore mujye mwigira nabi ngaho nibereye ahaha buri munamugabo ngo utarya ngo muri restaurant nawe urarya ngari ni nde yashyize ariya hambe oya barabeshye n'abagabo bose basambana abagabo bose
barifuza sibyo arifuza ariko abagabo bose siko babishyira mu bikorwa harurebesha amaso ubwonko bukamubwira ngo gira umutima ukamubwira ngo hoya ati butuje buryamye werekeza aho barizwa hari rero nabareba umutima utigira nubwonko ati gira agatajya kugira ubwo rero abagabo abantu bavuze ngo abagabo bose barasambana wowe mwamubeshya abagabo bose ntago basambana pe hari abagabo bazi gufata umubiri wabo hari abagabo bazi gutinya imana hari abagabo bazi kubaha imana abagabo bose ari bamwe abagabo bose babaye ari bamwe ntabwo tuba twararezwe na papa bacu abandi batarabonye mu mahirwe abagabo bose babaye ari bamwe ntago bamwe babasazanya bamaze imyaka 15 20 mu rugo 30 abandi basenya bakibana mu cyumweru kimwe abagabo bose babaye ari bamwe ntabwo umwe yabyukira mu gitondo agiye gushaka imana mu rusengero undi ngo abyukire mu gitondo ajya gushaka icupa mu kabari abagabo ntagari bamwe rero ntagari bamwe pe icyo cyo ugiye kubikompara ukavuga ngo abagabo bose ni bamwe ngo bose barasambana kwifuza barifuza pe umugabo wese muzima umubiri we funksiona neza arareba kifuza pe icyo arareba kifuza ahubwo gushyira mu bikorwa biratandukanye hari ushyira mu bikorwa hari n'uwihangana akavuga ati byamapfuka pfuka gumayo ndase niyo yageze kumbwira ati reka kuba washaka ntibikuye uko wareba umukobwa cyangwa umugore ukavuga ati uriya muntu ni mwiza ntabwo bivuze ubukure kuba nakare mwiza naho bihuriye no kuba wamusambanyije ni rwose yababwije ukuri ariko yababwije ukuri pe uramubona ko ari mwiza n'ibyimvu bya bishobora kuzamura amaranga mutima ukanamwifuza ariko ntubikore kuko umwana ari nyine yakuremanye umubiri utaremye mu cyuma umubiri wakuremanye kandi nta kondisiyo yawushyizeho ahubwo wowe intekerezo yakuremanye nizo zibasha gukontorora Ngeze yandika mu kiganiro nageranye na Rutayisire ati wowe ukudushuka nyine ubwo wajya yakoze ibyaha mbere ariko akiri umusore none hakirijwe nyine arabireka ati wowe ukudushuka shati wamenye uburyo we bwabyo ubivamo none ariko abantu nyine muri abo nk'abo ntibabura muri sosiyete nk'uko hari abantu batemera ko n'Imana ibaho kandi ariyo yabaremye utabona udashobora kubura umuntu mutumvikana ku kintu pe akaguhakanya akigaragura kandi abona ko iryo bara ari umutuku ariko sira akagomeza kuvuga ati oya akareba iri bara si umweru ariko akaguhana ati reka agenda abona ari umuhondo ndabona ari ubururu kandi abibona nawe mba ngo rero uwo nawe si uko yirengagiza si uko atanabizi yuko koko kureka biriya bintu ukubaha imana aribyo bitangamo buriya by the way abantu ntago baziririye abantu bazi ko ngo kujya mu bagore kwiruka nka mu bitsina by'abagore ni iki ngo nibyo bitanga amahoro yo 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 uzi umuvumo ahubwo ubivamo yo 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 n'umucyawe ntawe wabishishikariza kuko wamo mushyige se ko icyanjye ari umugabo waryo umugabo wanjye yagize ngo nandi wabishishikariza na ukavuga ati nanjye kibamo umuvumo kuko uba wagikoreyemo icyaha igitsina cyose ugiyemo kirimo icyaha kiba kirimo umuvumo none kiba ari icyawe se ariko ibaza abantu bamuhuriyemo ukuntu bangana ntuzi ngo n'imigenzo baba bakora n'ibiki aya cyane oya si byose mvuze kwirukanka mu busambanyi biba mu buvumo ubusambanyi bo mvuze ngo igitsina haba mu buvumo nawe ngiye kuvuga muri rusange se n'igitsina cy'umugore wawe mwashakanye nta muvumo kirimo gucana inyuma biri mu muvumo mubi mubi noneho utanakuzaho wenyine unakurikirana abawe generation icyo bita generation curses za karande kuko biba ari ibintu wagira ngo biri muri DNA zawe iri uriya mucore urabazironda basanga n'abantu byaye nabo babasambanye n'abandi babazijwe uriya musaza tukavuga no mureba uriya mu pastor uriya mukozi w'Imana yitwa Rutayisire none se sibyo
kuko rega buriya mu mana haba amahoro abantu batazi kuko icyaha cyo ntikijya gitanga amahoro cyakira ryo hape cyane ndetse cyakira ryo icyaha kiraryoha abantu bazi gukora ibyaha bo barabizi none cyo gusambanya cyo kiryoha kurusha icyaha kiraryoha ariko kitangwa umuvumo n'amahoro make mu mutima n'abasambana n'icyo cyakiryoha n'abasambanye barabyivugira uzanarebe muri comment muri isaga imaze imisi za urebe comment abantu bata nguzi ngo akibano kasanga umuntu arimo arigamba ibintu ngo akibano ese urinda ubyiba wajya ukaza n'ibyawe ariko cyo abantu tutazi ariko abantu muri kamera y'umuntu tuwararemana mu rurumbo ntituzi kurya ibiri ku isahani yacu ngo bitunyure niyo bigisavinze ku isahani bicyuzuye tujya no kureba ku isahani ya mugenzi wacu tsimbisi shazana byakira ugira ngo ntiyagowe yaragowe hahora abantu Transparency rwose mujye muyisabira yakira abantu benshi. Transparency yakira abantu benshi, transparency rega uriya mubyeyi Marie Immaculée inshingano ze zirenga kuba ari responsibility. Akongeramo na kubyeyi nakindangagaciro z'umunyarwanda kaziboneye akanongeramo ni nako kuba ari umuntu usobanutse. Ni kuvuga ngo akazi ke birenga kuba professionalism akanabishyiramo n'ubumuntu rero niyo mpamvu abantu bamukunda nta muntu ujya umugana uvaye ikibazo cyo kidakemutse nta n'umwe umva akora iyo byabwabaga akibazo akagikenga warabibonye ko niyo ari ikibazo cya rubanda nyamwinshi aza kuri kamera akabivuga bitangaho ibitekerezo kandi rimwe na rimwe ukabona ibintu byakosotse byagiye mu buryo bwiza rero uriya mubyeyi iyo abatwagiraga abantu benshi nkawe noneho ugasanga rimwe na rimwe ba bantu mu gukorera hamwe ibibazo muri sosiyete byagabanuka ahubwo hari igihe usanga rimwe na rimwe umuntu nkuri yabafite n'abamunaniza urantugira ngo ntihari abantu bamunaniza none se bene gukora ibyo ngibyo arwanya utekereza ko bishima ntibihakwishima ariko ubu bikiri imbehe rwose bagomba kumurwanya rero iyo niyo sosiyete ariko Imana imukomereza ubuzima imu ubuzima burebure kandi ikomeza umwongera ubwenge bukomeza akemura ibibazo by'abantu kuko uriya mu byafasha abantu pe cyane cyane abantu ibibazo nk'ibi ngibi nyine turi kuvuga hano ya twisoreze ubaye uri nk'umukobwa uriya mu mama wakitwara ute wa uriya mubyeyi namwegera kuko umubyeyi wawe ni umubyeyi wawe uko byagenda kose at any cost icyaba cyose ni umubyeyi nta hantu waca ikiri cyo kintu namwegera nkamukomeza nkamuba hafi ntago namutererana ngo nitayinga ibintu ibigambo abantu bari kuvuga namwicaza muba hafi nkamukomeza hanyuma genda nanjye Imana niyo igena imitima y'abantu Imana ni nayo igena imyitwarire y'abantu nubwo twebwe duca imanza ariko Imana niyo ibizi wowe wanyawe ibisigaye nkaberekera Imana ntabwo nakwita ngo abantu baravuga ngo barangereranya n'ibyo mama yakoze ntabwo nakwita kwigerera ngewe ngo nishyire ntabwo natuma iby'abantu barimo bamvugaho ngo nishyire mu mwanya wabyo nigire byo mbyiyite oya icyo cyo navuga no kuri icyo kintu ahubwo nkakomeza umubyeyi wanjye kandi ubuzima bukakomezame n'Imana ibintu bigenda neza umukwe washaka kunjyana aramutse anyemeye uko ayo mateka nisanzemo ari ntabindenganyirize ntanabimpore ntatume mbiberamo victime uwo yaba ari umugabo wa nyawe namukunda byiteka ariko ntabwo abinyangiye akabindenganyiriza namureka akagenda kuko n'ubundi ntabwo biba ari ibyanjye hari impamvu Imana ibitumye iyo incident cyangwa ikintu nk'icyo ngicyo kiba kije mu gihe nk'icyo hari n'igihe haba ibinamugukijije aba atari n'umuntu mwiza kuri wowe ikintu cyose rero kibaho kubw'impamvu wowe uricara ugatuza ugahumeka umwuka winjiza unawusohora hanyuma ugatekereza ubwonko bwawe icyo bugomba gukora gikwiye ubundi ibindi ukaberekera Imana na kintu wasanzwe ukurikiye ari mwabagabo hano bari kukureba abasore
abandi bose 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 afite product zifasha abantu gutera akabariro neza badacana inyuma urazifite se nukuri zirahari ahubwo uzi gupininga nimero yanjye Albe dufite arabagore kano kanone nibagiye kukavuga urabona rimwe na rimwe hari abantu bisanga mu bintu by'ubusambanye nk'uko by'icyaha rimwe na rimwe ku bintu by'ingo bigira ibintu bimeze nk'amaformire ukuntu ugasanga umugore yisanze mu busambanya mu rugatanyurwa kandi nabwo akanyuru atanyurwa kubera yuko umugabo atamunyuze ahubwo ari uko kwa kundi nyine muri ya fenomene umugabo yinjiye mu gikorwa yabishaka umugore we yinjiye mu gikorwa atabishaka akagishaka bigezemo hagati akabishaka bigezemo hagati yarangiza umugabo yarangiza mbere ye ugasanga bibaye nduru ngo nta gutuma ngera ku byishimo byanjye bya nyuma n'iki kandi habayemo kakantu nyine ko mwatangiye mwese mutari mu kibuga mwari hanze y'ikibuga undari mu kibuga ibyo bintu ntago mwatsindira igitego kimwe ntago byakunda ahubwo mwabagore me nimba uzi kutagira ubushake bwo gutera akabariro mpamagara kuri iyo nimero ubona hasi 0788 9691 nguhereze product zigufasha kujya winjira mu gikorwa ubishaka ubishaka subugiye kubyingingara oya ntago ububyingingara rega bira bintu n'uburwayi umuntu muzima ubunda bagomba gushake ubugomba gushaka umugabo wawe umugabo wakagushaka rero iyo ubona umugabo wawe agategura akagira gutaga kubita umutwasi wapi karinda akagera ku gikorwa utarabishaka biba biri mu burwayi product zacu ni nk'umuti ariko bikoze mu bimera mpamagara kuri iyo nimero ngufashe ujye winjira mu bikorwa umeze gute umeze neza ubishaka ufite akanyamuneza ufite ububere ufite amavangi mbese unezeza umugabo wawe nawe wa mugabo uzi ko ufite igihe gitoya ugasanga umugore wawe uramubeshya mpamagara dufite product nazo zifasha abagabo kumara igihe kirekire no kugira imbaraga mu gikorwa none basi uvuga umuntu akakubwira uti ndavano ndebye arebye iki arebye muti wagize oya muganga icyo gihe waba ugiye gutandukira waba utandukira inshingano ufite n'izibindi urumva waba utariyemeje ugira ngo ntituhorane izo challenges se uhura nazo umuntu akaza ati gewe ati umuti urawuma ariko ndabanza ngerageze birahari rwose izo cases zirahari reka rero ujye ube muganga wuzuye oya ya muganga wuzuye reka abantu bigire biyagire ntabwo ariko arata dukora twe dutanga product nk'abaganga nyine hanyuma ukagenda ukareba umuntu wawe nawe akakubwira ati ibyo hari impinduka kuko arabikubwira pe umugore we arabikubwira cyangwa umugabo we ati sheri byarahindutse ati tusubire iwanjye kubashishima hari benshi cyane barimo batanga amashimwe ariko mwampamagaye nkabubakira baraho gusa barirwa babaca inyuma mubabaza imitima yanyu kandi nimero nira barayibahaye hari umunsi ntabaha nimero baguca inyuma ukaho gusa basubira gushima kwa sobukwe ntabwo atanga indi ndakubwiza uko aba wanayitanga ubuki burara kandi kano kantu kantuza ugashyire muri ntuzi tumwe tw'imbere abantu ubutumwa bubagereho bihuse hanyuma rero mwa bantu mwe rero imana ihereze imigisha imirimo y'amaboko yanyu mwirinde gucana inyuma mwirinde kubabazanya mwirinde gukora ibyaha imana niyo nkuru imana niyo nkuru imana niyo nkuru urakoze cyane nawe